Yani Done Kizigenza kabisa noneho nabazana kandi karimba bakisinde Carry Me Like a Fire in Our Heart kabisa. The song nice, nizere ko iri bubagendekere neza baryohera. Patrick, kano karimba ndakagutuye kabisa. Ataho hari igisubizo. Someday we will know. Umunsi umwe tuzamenya ndetse unamubaza impamvu agenda ya tubaho tukanapfa tugaseka ndetse tukanarira. Ugomba gufata ububabare bwawe ukabushyira kure mbere yuko ushobora kubaho nanone ya. Twatangira nshuti yanjye, twatangira. Reka amarira atemba ava mu mutima wawe, kuko mu gihe uzakenera urumuri wenyine mu ijoro uzantware nk'umuriro mu mutima wawe, uzantware nk'umuriro mu mutima wawe ya. Ataho hari umugezi utemba ujya mu nyanja, uzaba hamwe nawe kubw'icyubahiro, ariko bizarangira usigaye hano nanone. Ati mukomeze mu ntekerezo zawe kandi atangire gutuma igicucu kibura. Ati twatangira nshuti yanjye, twatangira. Ati reka urukundo rutembe ruva mu mutima wawe, kuko mu gihe uzakenera urumuri mu gihe cy'ijoro wenyine uzantware nk'umuriro mu mutima wawe ya. Uzantware nk'umuriro mu mutima wawe ya. Ati ni Done Kizigenza kabisa, Carry Me Like Fire in Our Heart. Kora follow kuri Done Kizigenza kabisa. Patrick, aho uri hose kabisa ndagusuhuje ndetse n'inshuti zawe ndetse na family yawe. Petite aho uri hose pull up kabisa ndakwibuka we na Soso. Ati twatangira nshuti yanjye, twatangira. Ati reka urukundo rutembe ruva mu mutima wawe, kuko mu gihe uzakenera urumuri mu gihe cy'ijoro wenyine uzantware nk'umuriro mu mutima wawe ya. Uzantware nk'umuriro mu mutima wawe. Kora follow kuri Done Kizigenza kabisa. Petite aho uri hose pull up kabisa ndakwibuka we na Soso. Patrick, kano karimba ndakagutuye kabisa. Uzantware nk'umuriro mu mutima wawe ya. Uzantware nk'umuriro mu mutima wawe. Yakora follow kuri Done Kizigenza kuri TikTok, Instagram ndetse na Facebook.